السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على الحبيب مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إشي ميكوزو يمسجد كريمان الله سبحانه وتعالى. Amahon mi jishe sakare in kunwa imana Muhammadi sallallahu alayhi wasallam nabiwe nabamukurikira nabaza kumuza kumukurikira kugira kumunsu wanyuma dusaba imana subhanahu wa ta'ala yuko dushimira ngabo Allahumma amina bavandimwe mukurikiye ibiganiro bibutsa ndetse bikanabafasha gukomeza gutekereza ku buzima mukurikira ubwo turimo uyu munsi ndetse n'imenyetso bibanziriza umunsi w'imperuka umunsi barura ukubasha bwa Allah subhanahu wa ta'ala dukomeje twibukiranya ku kimenyetso gikurikira ni ikhraj al-ard kunuziha al-makhbu'ata no gusohora isi ibigega byayo biyitabyemo cyangwa biyirimo nyuma ngo isi izageraho isohore ibiyirimo Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ngo idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha Allah subhanahu wa ta'ala agira ati idha zulzilatil ardu zilzalaha ngo ubwo isi izanyeganyega cyangwa igatingita hakaza umutingito ikanyeganyega wa akhrajatil ardu athqalaha hanyuma isi igasohora ibiyiremereye cyangwa ikavanamo ibintu byose biyirimo ikabizamura ikabivanamo bikagenda waqala al-insanu ma laha ngo umuntu akibaza ati ese ibi ni ibiki none iby'isi byagenze gute agatangira kwibaza ibibazo byinshi cyane abantu benshi cyane rero iyo birimo kuba babibona nkaho hari ibintu bimaze nkaho hari ibintu bishyashya kandi Allah subhanahu wa ta'ala abari biteguje abagaragu be mbere yuko bigera bivuga ngo Allah subhanahu wa ta'ala yatubwira icyo gihe yaduhaga makuru yatubwiraga icyo gihe twe twabonaga kiri kure cyane ariko Allah subhanahu wa ta'ala we akabona cyanageze cyangwa kiri no hafi cyane akaduha makuru yacyo yatubwira ati idha zulzilatil ardu zilzalaha atubwo isi zanyeganyega ikagira imitingito yayo wa akhrajatil ardu athqalaha hanyuma isi igasohora ibirimo cyangwa igasohora ibiyiremereye cyangwa isi igasohora ibintu biyirimo imbere wa qala li insanu ma laha umuntu azibaza ati ibi ni ibiki uyu munsi ntabwo ari kure cyane mu gihugu duturanye cya Congo ikirunga cyasohoye ibikirimo kandi mu mateka kigenda gisohora ibikirimo gahoro gahoro ibintu bigenda bivaho hakagaragara imitingito myinshi cyane igenda ikomoka aho ngaho ibikorwa remezo bikangirika iby'abantu bafite batunze bigata agaciro abantu bagahunga bakabisiga ibyo bubatse bavunikiye ibintu nk'ibyo byose bikwereka ko Allah subhanahu wa ta'ala nta na kimwe kiburetse ko yatanzeho amakuru Allah kama ngo ma faratna fil kitab min shay'in nta kintu na kimwe mu gitabo twasize tutavuzeho niyo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala twebwe yatubwira amahirwe umuyisilamu igihe cyose we aba yaraburiwe cyangwa arabwiwe amakuru y'ikintu runaka umuntu rero Allah subhanahu wa ta'ala atingisa isi gusa cyangwa agashyiramo umutingito gusa gatoya ibintu byose yaruhiye imyaka n'imyaka wallahi bikangirika umutingito hagati y'amasegonda cyangwa iminota runaka ariko wangiza ibintu umuntu yubatse mu myaka igera ku 10 cyangwa 20 ataruhuka bivuga ngo umwanya mwiza ku muntu ni ugutekereza ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yamuhayeho isezerano ibyo Imana yamubwiye yuko bizarangira hanyuma ugakora ibintu witonze wirinda guhemuka kubera yuko Allah subhanahu wa ta'ala ahindura ubuzima bwawe ibyo wakoze igihe kirekire byose bikarangira mu masegonda cyangwa mu minota ingahe turimo kubona uyu munsi uburyo abantu bavuye mu byabo bagahunga badahunze amasasu badahunze imbunda badahunze icyo ari cyo cyose badahunze inzara
ahubwo bahunze kubura amahoro aho bari kubera gusa imitingito. Ibi ngibi ni ibintu bikwereka Allah subhanahu wa ta'ala iyo akubwiye abakwereka neza ko ubuzima bwawe wiratana, ubuzima bwawe urutisha kumvira Imana, ubuzima bwawe ukoramo ibyo ushaka, hanyuma ukirengagiza iby'Imana gushyiriyeho umurongo ikubuza, ahuma ukagira gute, ukajyaho ngaho ukirara, ukumva yuko uri igitangaza. Allah rero ahita akwereka akakubwira ati isi niramuka isohoye igize umutingito mwinshi cyane cyangwa imitingito myinshi cyane, igasohora ibiyirimo imbere, ikaruka ibintu byose biyirimo ikabisohora ikabishyira hanze, ngo waqala al-insanu ma laha, ngo umuntu azatangira kwibaza ngo ibi ni ibyayo byagenze gute, azatangira kwibaza ku isi. Isi ni ubuzima budahoraho, isi ni ubuzima abantu bakwiye kwitondera cyane kubera yuko ihindagurika umunsi ku munsi. Igitangaje kinababaje cyane, abantu birukira imitungo, bakirukira ibintu, bakirukira ibiri mu isi, bakirukira ibiri munsi y'isi, bakabishakisha bikabatwara umwanya, bakibagirwa kumvira no kwibuka Allah subhanahu wa ta'ala, bikazaza kurangira barimo kwicuza impamvu bataye umwanya mu bintu birangira, bataye umwanya mu bintu bidafite agaciro, bataye umwanya mu mitungo no kurunda ku isi, bakibagirwa guteganya no gutegurira igihe kirimo cyiza, kandi aricyo gihe bashobora kuzamo igihe batazi. Iyo uvutse imyaka 30 ku isi, 50 ku isi, 60 ku isi, 100 ku isi, uyu munsi hari tutetarimo abantu bakoresha ikunda kuvuga ngo n'ubundi nta jana nzagezaho, cyangwa n'ubundi ngo nta myaka 100, bigatuma umuntu akora ibintu byose akangiza, agakora ibidakorwa, agakora amahano, agahemuka, agahuguza, akagirira nabi abantu n'ibindi byose, akibagiza yuko yavuga ngo nta jana nzageza, nta ruhare afite mu kugena igihe azamara ku isi. Allah subhanahu wa ta'ala Imana rurema n'izi igihe uwo muntu azamara ku isi. Ariko iyo utangiye kuvuga ngo n'ubundi nta jana nzageza, ugakora ibintu Allah subhanahu wa ta'ala atishimira, uzute ko imyaka 100 atari ushobora kuzamara mu mva? Uzute se ko iyo myaka 100 ndashobora kuzayirenza uri mu mva? Uribaza gute icyo gihe iyo wivuga ngo nta jana uzamara, hanyuma ugakora amarorerwa, ugakora ibitangaza, ukigira icyihebe, ukigomeka ku Mana subhanahu wa ta'ala n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, ukigomeka ku mabwiriza ya Allah subhanahu wa ta'ala, wibwira neza ko igihe urimo ari icyawe, ariko mu by'ukuri igihe urimo ni gitoya, nayo mpamvu ari provisoire cyo kiguteguramo kuzajya mu kindi gihe cyiza. Allah subhanahu wa ta'ala azakwishimira kandi akanezezwa n'uburyo witwaye mu gihe gitoya cyari cy'agateganyo. Igihe cyacu cyo kubaho kiri inyuma y'aha ngaha, ntabwo kiri mu mbere y'uko upfa, ahubwo aha ngaha tumeze nk'abagenzi batambuka bigendera bari muri transit, ariko barimo kwerekeza ahantu runaka kandi heza. Bityo rero isi ntikadushuke, kubera yuko nyuma yo kumarana, nyuma yo kumerana nabi, nyuma yo gukora amarorerwa n'amahano, biza kurangira urimo kwicuza uti iyo nza kubimenya nkareka gukora iki ngiki, ya layita iyo nza kubimenya nkirinda iki ngiki, ya layita iyo nza kubimenya singwe muri uno mutego wo kwirukanka inyuma y'ibishakwa bimvana ku murongo no kuri kamere. Allah subhanahu wa ta'ala ndemeyemo yo kumwumva no kumwumvira no kumwubaha. Niyo mpamvu rero bakubwira ngo mu bizaranga umunsi wa nyuma cyangwa ibimenyetso by'umunsi w'imperuka, ni uko isi izatangira gusohora ibigega biyirimo imbere. Ni ukuvuga ngo isi izatangira gusohora amabanga, izatangira gusohora ibiyirimo imbere, hanyuma abantu bajye babona ikintu kije. Buri bwose nyuma gatekereza ushobora gusanga mbere y'ikirunga ko kiruka ushobora gusanga hari harimo ibintu by'agaciro. Ushobora gusanga mbere y'uko ikirunga kiruka gishobora kuba kiruka n'ibintu bifite akamaro, ariko abantu bose bahunga bava mu nzira bagenda batarebye ko ibivamo ari imitungo, kubera yuko ari ikintu kiri muri kamere ya Allah subhanahu wa ta'ala, yagendaye n'igihe kizagenda kirukira, ariko abantu tukibagirwa tukongera tugaturaho biri, tukongera tukabibamo. Ariyo mpamvu
uyu munsi ubona ibisohokamo ntawe ufite ubushake bwo kujya kubireba, ahubwo ibisohokamo ni ibyo kugira ngo umenye neza ko Allah subhanahu wa ta'ala mu isi yashyizemo ibintu byinshi kandi ari ibintu bitandukanye, harimo n'iby'agaciro Allah subhanahu wa ta'ala yahaye isi. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam atubwira ngo taqi'ul ardi aflaza kabdiha amthalul astuwan min dhahabi wal fidda fayaji'u al qatil fayaqulu fi hadha qataltu wayaji'u al qati'u fayaqulu fi hadha qata'tu rahmi وَيَجِيءُ السَّارِقُ فَيَقُولُ هَذَا فِي هَذَا قَطَعْتُ يَدِي قُطِعَتْ يَدِي ثُمَّ يَدَّعُونَ فَلَا يَأْخُذُ مِنْهُ شَيْئًا إِنَّمَا يَمَنَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَتُبْغِرُ نْغُو تَقِيءُ الْأَرْضِ أَفْلَاذَ كَبْدِهَا نْغُو إِسِي إِذَا سَهُرَا إِبِرِيمِ مْبِرِي مُرِيُو چَانْغِ زَارُكَا إِسِي إِزَارُكَا أَفْلَاذَ إِزَارُكَا ibice nk'ibigize umwijima w'umuntu cyangwa umwijima muri rusange w'ibirimo byose igenda isohora ibice ngo kugenda isohora bya bindi biyivamo, igenda iruka bya bindi birimo, igenda iruka ikaruka za maguma, ikaruka amabuye, ikaruka iki, ntawiruka nkajya gushaka iby'isi irimo kuruka, ntawiruka nkajya gushaka iby'isi irimo kuruka, ntawirukanka ajya kureba iby'isi irimo gusohora, ahubwo iyo isohoye ibirimo abantu twese turirukanka tugahunga tugakwira imishwaro turimo kureka no guhagarara aho ngaho. Nubangoro ngo aratubwira ngo isi zaruka aflaza kabdiha, ibice bimeze nk'iby'umwijima ngo amthalu haz ngo amthalu astuani, bigende bizamuka nk'uko mubona inkingi cyangwa amudu mina zahabi, hagenda hazamuka inkingi zimeze nk'izikoze muri zahabu zizenguruka ngo hanyuma ibyo ngibyo byose bizaba bivamo, azaba ari zahabu izaba irimo kuruka, isi izaba irimo kuruka cyangwa irimo gusohora zahabu ndetse na feza. Wafayaji'ul qatil ngo namara kugira gutyo ngo hanyuma ngo abantu batangiye ibibazo batari ko se bimeze bite ngo wayaji'u alqatilu fayaqulu hadha yakhruj, ngo hanyuma ngo ibyo ngibyo nimara gusohokamo bizamuka hazahabona feza, ngo hazaza umuntu wishe abandi cyangwa warwanyije abandi cyangwa wamereye nabi cyangwa w'umuhemu n'umugome n'umugambanyi ahagarara avuga ati fi hadha qataltu, atese koko ibi ngibi ndimo kubona aha ngaha nibyo byantereye umwanya bigatuma nkora amahano nkica yicuza yibaza impamvu ibyo bimubayeho cyangwa yibaza impamvu isi irimo gusohora ibintu wabona bidafite agaciro. Bivuga ngo rero umuntu igihe cyose azaba arimo kugenda areba ibintu bikomoka mu isi, ibituruka mu isi, ibirimo kuva mu isi, hanyuma kwa kunda abantu bajyaga babitangarira bikiri mu butaka cyangwa bikirimo hasi abone ntibishoboka, aha ngaha azatangira kwicuza avuga ati kubera iki naba narishe mugenzi wanjye muhora zahabu cyangwa feza cyangwa imitungo, none burya nta gaciro ifite. Azatangira ngo uwishe abantu azaza avuga ati alqatilu fayaqulu fi hadha qataltu, azatabwira ati se koko ibi ngibi nibyo byanshukaga bigatuma nica mugenzi wanjye muhora ubusa cyangwa muhora ibi ngibi. Wayaji'u alqati'u fayaqulu fi hadha qata'tu rahmi, ati noneho haze nanone uwaciye umubano na mugenzi we cyangwa uwanganye na mugenzi we cyangwa wagiranye amatiku n'imvururu n'ibibazo na mugenzi we ngo nawe aze yicuze avuga ati ya Allah kumbe nanjye nataye umwanya wanjye nangana n'abantu bose turashwana tumerana nabi tuvugana nabi, kumbe n'ibi ngibi byanyirukansaga byatumaga duca umubano nyine mugenzi wanjye, nawe abyicuze
imbabazi wayaji usariku nimaho hajze umujura nawe yongera avuga ati mu byukuri ndababaye cyane atese koko ibingibi ndeba hangaha bifite agaciro gakeya nibyo byatumye nshibwa ukuboko kubera kutubahiriza itegeko ry'Imana bituma ukuboko kwanjye kugenda guturutse mu kugenda gute guturutse mu kubasha gukurikira no kwirukanka inyuma y'imitungo ngo hanyuma ibingibi nimara kurangira wese arimo kwicuza ababazwa nibyo bintu arimo kubona ko yirukatse kudafite agaciro bidafite n'umwanya ngo thumma yad'unahu fala ya'khudh minhu shay'an ngo hanyuma nibarangiza bahite bayitera umugongo bayisuzugure bigendere byose babisijyaho ngaho batabifashe babitesheje agaciro babitesheje agaciro babyimye umwanya mu buzima bwabo bagende babaye bavuga bati mu by'ukuri twarayobye twataye umurongo irebye ino hadith ikwigisha ibintu byinshi cyane abantu benshi cyane birukankira ibintu batari bamenya batari babona cyangwa batari bafata mu kiganza iyo utaratunga uhoro icyo cyose ufite impamyi yo gushaka imitungo iyo umaze kuyibona ubona ari ibintu bisanzwe ugatuza rwose ntubone ko ari igitangaza kirimo iyo udagira impamyabumenyi abantu bose bafite impamyabumenyi bumva batangariye cyane ariko iyo umaze kuyibona ukabona n'izikirenga ugera ukabona ari ibintu bisanzwe kandi mu by'ukuri hari igihe ibyo byose ushobora kuba warabigezeho utitwaye neza cyangwa wahemutse cyangwa wandavuye cyangwa utagendeye ku murongo wa nyawo niyo mpamvu rero avuga ngo isi nimara kuruka ibiyirimo byose abantu bazatangazwa n'ibyo batekereza ko ari ibitangaza birimo imbere yayo muri yo ngo bimeze bizamuka bimeze nk'aho ari inkingi ngo nibirangiza ngo hahite habaho noneho kuza kwa buri muntu mu cyiciro cye uwishe mugenzi wa muhora izahabu n'ifeza azatajya kwicuza ati mu by'ukuri yonza kumenya sinice mugenzi wanjye muhora izahabu n'ifeza cyangwa muhora imitungo muri rusange arongera fayaqulu wa yati wa yaji'u alqati' niharangiza haze umuntu wemeye guca umubano n'umuryango akangana n'inshuti akana n'abavandimwe kubera gukurikira no kwirukanka ku mitungo akemera akangana n'abavandimwe be akabanyamwigendaho akabanya kamwe adashaka kugira uwo baganira adashaka kugira uwo bavugana adashaka kugira uwo bumvikana akangana n'abantu akabareka ngo nawe azaza abwiye batunga ubukoko yajya avuga ati ubukoko iyi mitungo izi zahabu n'amafeza nibyo byatumye njyewe ntagira agaciro nibyo byatumye njyewe nemera guca ubuvandimwe na mugenzi wanjye nibwo bwatumye njyewe n'akanaka tugambanirana nibwo bwatumye njye n'akanaka tutumvikana njye byatumye kanaka nyakanaka atagira kubera ibintu gusa byari bihishe mu butaka bifite agaciro gakeya aravuga ati rero icyo gihe nihamara kuza n'umujura akicuza impamvu yaciwe akaboko azira kwiba imitungo y'abandi kandi mu by'ukuri imitungo nta gaciro ifite nta bushobozi ifite nta mbaraga ifite mu guhindura ubuzima bw'umuntu ngo nibura ibyo ngibyo ngo yad'unahu bose bazayireka bigendere bazayisiga iyo mitungo bigendere fala ya'khudhuna minhu shay'an ku buryo nta kintu na kimwe bazafata mu iyo mitungo ahubwo bazagira hariya bayisuzugure bayirakarire kubera yuko izaba yarababeje inzira ya Allah subhanahu wa ta'ala ikabavana ku murongo w'Uwiteka Imana subhanahu wa ta'ala ikabayobya bityo rero uyu munsi murabizi abantu benshi birukanywa imitungo ariko igitangaje buri wese usanga yicuza avuga ati iyo nza kubimenya ariyo mpamvu umuntu igihe cyose agomba kuzicara akitekerezaho akajya areka gushukwa n'utuntu dutoya cyane tw'isi turangira twatundi umuntu abaho ubuzima bwose atekereza ko azakusanya bya bindi ariko umunsi si yabirutse bizakwirakwira bitaga agaciro buri wese agiye yicuza impamvu yafashe umwanya akabitakaza munsi y'ubutaka haba byinshi habamo ifeza habamo zahabu habamo imiringa habamo
ariko ibirimo byose tubitinya kwa yuko taragira ubushobozi bwo kubigeraho ariko nitumara kubigeraho tuzatubona ari ibisanzwe ari ibintu byoroshye umuntu adakwiye gutakazaho umwanya na mutoya kuko ni bikoma by'isi ni ibintu biri mu isi aho ngaho ni stoke y'isi buri wese yaratekereza yuko kubibona ari igitangaza ikibabaje rero nuko uzasanga urimo kwicuza wibaza uti ya leta iyo nza kubimenya sintakaze ubuvandimwe kubera umutungo iyo nza kubimenya sintakaze indangagaciro zanjye ngo mbe umujura kandi mu by'ukuri kubera umutungo nkabimenya sintakaze imbaraga mu kugambanira mugenzi wanjye kugira ngo ntware imitungo ye cyangwa ntware ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yamugeneye mu by'ukuri rero Allah subhanahu wa ta'ala n'intumwa yayo baradukebuye kugira ngo tutazibeshya yuko iyi mitungo hari umwanya ifite mu buzima bwacu yakuru nawawi imam nawawi aragira ati wa ma'na alhadith ija hadith soniye atashbih ni ukugereranya an yukhrija ma fi jawfiha min alqita' almadfuna fiha nuko isi izagenda isohora ibice by'ibigize ibihambyemo cyangwa ibyo itwikiriye cyangwa ibiri munsi y'ubutaka aha ngaha wal ustuwan hiya sari wal amud wa shabahu bil ustuwan li 'uzmatihi wa kathratihi wa kandi ngo kwe kuza bizamuka cyane byihuta ngo babigeranyije n'inkingi cyangwa inzira igomba kunyuramo wa muntu cyangwa inzira igomba kunyuramo bya bindi birimo kugenda biva mu isi bivuka bituruka mu isi isi irimo kugenda ibiruka kwewe kuneza hari byinshi rero babigereranyije n'iki babigereranyije na n'umusozi cyangwa babigereranya nuko bizagenda bizamuka bimeze nk'inkingi izamuka ikava mu misozi cyangwa ikava mu isi bigenda bizamuka hejuru hakuriya amazi agenda apfupfunyuka mu butaka ni nako nabyo bizapfupfunyuka mu butaka bizamuka hejuru bivuye mu isi hazamuka feza hakazamuka zahabu bigakwirakwira aho hantu hose ku buryo buri wese aza yicara akabira akavuga ati wallahi ibi niyo natereyeho umwanya ku buryo byantwaye imbaraga bikantwara ubunyangamugayo bikantwara agaciro kanjye haza kwisanga ndi ikiremwa gisuzuguritse kubera kwirukanka inyuma y'umutungo nkibagirwa Imana subhanahu wa ta'ala wa indama yara nas kathratu dhahabu wal fidda abantu babona ibintu ari byinshi cyane ngo yada'unahu fala ya'khudh minhum shay'an ngo bazabisuzugura babireke babitesha agaciro babikandagire ntibongere no kubifata ngo hanyuma bibababaze cyane ngo kubera yuko bazaba barakoze irtakabu dhunubi bazaba barakoze ibyaha bakagomera imana subhanahu wa ta'ala fi sabili husulu ala hadha algharad tafiha bafite intego yo kugera kuri bino bintu bidafite agaciro n'umwanya bityo rero buri wese isomo akuyemo rikomeye cyane ni ukumenya neza yuko wama alhayatu dunya illa mata'ul ghururi nta buzima bw'isi uretse ko ari uburyohe bw'akanya gatoya kandi ako kanya gatoya ni akanya kagusaba yuko wigengesera utazarindira yuko isi izarinda ikomeza kurasa cyangwa isohora izamukamo ipfupfunyukamo ibiyirimo ukabona kumenya ko nta gaciro bifite ibimenyetso bitatu tujya tubibona yuko ikirunga gihora kiruka kigasohora ibikirimo ariko ntigishobora kuruka ngo abantu biruka nk'ibasanga ibirimo kukivamo ahubwo kiraruka abantu bakiruka nk'abahunga umuntu naramuka yibeshye agatakaza ubunyangamugayo azabyicuza ku munsi w'imperuka naca umuryango azabyicuza ku munsi w'imperuka naramuka nanone akoze ibinyuranyije n'amategeko Allah subhanahu wa ta'ala akamuhana akagenda azasigara yicuza avuga ati iyo nza kubimenya simfata imitungo ngo nyishyire ku mutima wanjye ndasaba Allah rero buri wese udukurikiye n'utarimo kudukurikira kano kanya yuko Allah subhanahu wa ta'ala yamuha kunyurwa n'ibyo yamugeneye akamurinda kuba mu bantu b'abanyagihombo babandi bazisanga imitungo yabo yarababereye impamvu n'ikigeragezo
çok tuhafı zayıf Allah Subhanahu wa Taala şaka. Bir şey Allah Subhanahu wa Taala buruyla samuhe kunyurwa na biciye afite amurinde gutana ndetse no gutegereza imenyeso bizabikomeye cyane bizatuma buruyla sazavuga ati iyo nza kubimenya imitungo ntintwarire umwanya kugira ngo mu byukuri ntintwarire umwanya kugira ngo nzabone ingororano ya Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala rero buruyese uko Allah yamuhaye amurinde kuba imbata y'umutungo ahubwo amubushobozi n'imbaraga yo kubona ibyo ashaka. Ndasoreza kuvuga n'umwe masasa y'amahinwe ngo umuntu uzafata isi akayibandaho isi zamusuzugura imusuzuguze n'abandi bantu ngo ariko uzaramuka ateye umugongo isi akayima umwanya ntimutware uwo nguwo iyi si izaza imwicara imbere imubwira uti mu by'ukuri ndaje ngiyewe ndisi ngaho ntwara. Bityo rero kwiruka cyane siko kubona imitungo ahubwo guhirwa no kubona umugisha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala n'ibyo bya mbere nabifurize guhirwa no kubona ibyo Allah Subhanahu wa Ta'ala abaha kandi mukanyurwa. Wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.